Tariki ya 13 Mata ku rwego rw'igihugu hasozwa icyumweru cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Ni tariki kandi ku rwibutso rwa jenoside rwa Rebero habera igikorwa cyo kwibuka abanyapolitiki bemeye guhara ubuzima bwabo bazira kurwanya jenoside yakorewe abatutsi na politiki y'amacakubiri. Kuva mu mwaka wa 2006 urwibutso rwa jenoside rwa Rebero rwatoranyijwe nk'ahantu hihariye naho kubika amateka y'abanyapolitiki bishwe bazira kurwanya itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya jenoside yakorewe abatutsi. Aho kuva icyo gihe kugera ubwo hibukagwa ku nshuro 29 jenoside yakorewe abatutsi hibukirwaga abanyapolitiki 12 ariko haza kwiyongeraho abandi 9. Twifuje kumenya byinshi ndetse n'amateka y'uru rwibutso maze tuganira biruseho na Nyiracumi Anne Marie. Uyu ni umukozi wa Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu by'umwihariko ushinzwe imicungire y'urwibutso rwa jenoside rwa Rebero. Uru rwibutso rwa jenoside rwa Rebero ubundi ruzwi nk'urwibutso rw'abanyapolitiki. Ni urwibutso rushyinguyemo abari abayobozi b'amashyaka ya politike cyangwa bari mu myanya ya politike mbere ya jenoside, hanyuma bakaza kwicwa muri jenoside bazira kudashyigikira umugambi wa jenoside yategurwaga na leta yariho. Jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Hanyuma abari abayobozi batandukanye baba b'amashyaka ya politike cyangwa se no mu nzego zitandukanye abatarashyigikiye uwo mugambi, jenoside itangiye guhera ku itariki ya 7 baribasiwe baricwa. Ab'imibiri yashoboye kuboneka muri 1995 twibuka ku nshuro ya mbere bashyinguye muri uru rwibutso. Niho honyine rero mu gihugu hose dushobora gusanga abantu bari mu myanya ya politike cyangwa bari mu mashyaka ya politike bakicwa bazira ko badashyigikiye umugambi wa jenoside yateguriwe abatutsi ikanabakorerwa, bakicwa bazira kutayishyigikira, hanyuma imibiri ibonetse ishyingurwa hano. Ariko hari n'abandi bagiye bicirwa hirya no hino, ab'imibiri itashoboye kuboneka nyine ubwo ntiyabonetse, ariko abo yabonetse yashyinguwe hano. N'abandi twashoboye kumenya amateka nabo bashyizwe ku rutonde rw'amazina y'abo banyapolitiki. Umwihariko rero w'uru rwibutso ku barusuye ni uko hejuru yo kumenya amateka ya jenoside yakorewe abatutsi muri rusange bongeraho wa mwihariko w'abari mu myanya ya politike, kumenya uruhare cyangwa se icyo bazize kugira ngo nabo iyo jenoside bahitane. Ubundi hana abanyapolitike 21 dufite nabo ariko siko bose hashyinguye 12 nibo imibiri yashoboye kuboneka. Abandi 9 ni mu bushakashatsi Minubumwe yagiye ikora ishakisha n'amazina y'abanyapolitike baba barishwe bazira ibitekerezo byabo bya politike birimo cyo kudashyigikira umugambi wa jenoside hanyuma bakaza kwicwa. Ayo 21 nibo bashoboye kumenyekana, ariko ubwo hari n'abandi batashoboye kumenyekana bagiye bicwa yenda bahungiye kuri za paruwasi, bahungiye ku biro by'ubuyobozi bw'icyo gihe bakahicirwa mu gihiriri cy'abandi batutsi bahahungiye. Jenoside ihagarikiwe bikaba bitari byoroshye kuba wajya mu mibiri y'abantu barenga ibihumbi 10, 20 ngo umenye ngo yari umunyapolitike cyangwa se umunyapolitike. Ikindi umubare mutoya dufite w'abantu 21 nawo umuntu ashobora kuwusobanura ashingiye ku gihe ayo mashyaka yari amaze. Amashyaka ya politiki ubundi yatangiye muri 1991, 1992 bisabwe mu masezerano mu mishyikirano yaberaga Arusha. Noneho nibwo mu mishyikirano hagati ya leta y'u Rwanda, leta ya Habyarimana na FPR yari yaratangije urugamba rwo kubohora igihugu. Mu byo rero bari bareze leta y'u Rwanda hari harimo ikibazo cyo kwangira impunzi gutaha n'ikibazo cyo kuba mu Rwanda nta demokarasi ishingiye ku mashyaka menshi yari ihari. Basaba Habyarimana rero ko agomba kureka abanyarwanda bakajya mu mashyaka uko babyifuza. Urumva bashinze amashyaka 1991, 1992, jenoside ikaba muri 1994. Mu myaka 2 abo banyapolitike bari bataramenyekana neza mu maso y'abaturage, no hagati yabo ubwabo bari bataramenyana. Dutanze urugero wenda tukavuga nko ku ishyaka PL, ntabwo yenda byabitangaje kumva ko uwari nka vice president cyangwa se wari umuyoboke wa PL muri Kibungo yaba yaraziranye n'uwa PL muri Kibuye. Kubera rero icyo gihe gito y'amashyaka yari amaze avutse, ntabwo abanyapolitike bose bamenyekanye uko bari ngo amateka yabo avugwe. Abashoboye kuboneka, amakuru yashoboye kuboneka uyu munsi aduha abanyapolitike 21, ariko muri rusange hishwe benshi, gusa amakuru ntiyashoboye gutangwa cyangwa se yari yatarakamenyekana ngo bose uko bakabaye tubamenye. Hari benshi bishwe batashoboye kumenyekana. Muri abo banyapolitike uko ari 21 bibukirwa hano,
harimo abahibukirwa bahashyinguye, harimo n'abahibukirwa batahashyinguye, imibiri yabo itarashoboye kuboneka, ariko bose twagerageje kubatondeka dukurikije urutonde rw'inyuguti A, B, C, D. Uza mbere rero ni uwitwa Dr Gafaranga Theoneste, akaba yari umuyoboke w'ishyaka rya PSD, yarabaye visi perezida wa mbere w'ishyaka rya PSD, akaba yarabaye n'umudepite mu nteko ishinga amategeko y'icyo gihe, bayitaga CND, Conseil National de Développement. Hanyuma Dr Gafaranga rero akaba yarazwi cyane nk'umuntu waharaniraga ko ikibazo cy'impunzi cyakemuka, abatutsi bari bariswe inyenzi barahejejwe hanze bagataha bakaza bagafatanya n'abandi kubaka igihugu. Azwi cyane nk'umuntu wahirimbanye, warwanye kugira ngo amasezerano y'amahoro yarusha ashyirwe mu bikorwa, abari bariswe impunzi barahejejwe imahanga bemererwe gutaha bagire uburenganzira mu kubaka igihugu cyabo. Undi munyapolitike ni uwitwa Kabageni Venansi. Kabageni Venansi yari uwo mu ishyaka rya PL mu gihe cya jenoside, mbere ya jenoside ho gato, ariko mbere yabanje kuba n'ubundi umudepite wa MRND mu gihe MRND ariyo yayoboraga. Yabaye umudepite muri za 88, nyuma amaze kubona ivangura, urwango, akarengane byabibwaga n'ishyaka MRND, yandikira perezida w'ishyaka ari nawe perezida w'igihugu, perezida wa Repubulika Juvenal Habyarimana wari ukuriye ishyaka rya MRND, amugaragariza ati kubera akarengane, urwango, ivangura, ingengabitekerezo ya jenoside bigaragara mu ishyaka rya MRND, jyewe ndarisezeye kandi ngiye mu ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu rya PL. Ubwo rero yaje kurivamo nyine kuva muri MRND ajya muri PL. Bamwishe rero, urumva bamuziza ko nyine yagaragaje ibitagenda neza, abigaragariza umukuru w'igihugu n'ishyaka rye. Akaba yarishwe muri 1994. Yishwe muri 1994, nawe akaba ari umwe mu banyapolitike bashyinguye ahangaha bishwe bazira kudashyigikira umugambi wa jenoside. Ndasingwa Randuwari nawe yari umuyoboke wa PL kimwe na Kabageni. Ndasingwa Randuwari azwi cyane nk'umuntu wahirimbaniye impinduramatwara kubera akarengane, ivangura, ubutegetsi bw'igitugu bwabaswe n'ingengabitekerezo ya jenoside. Yahirimbanaga ko ibintu byahinduka hakabaho ubutegetsi abanyarwanda bose bibonamo. Nawe rero ari ku rutonde rw'abanyapolitike bishwe jenoside igitangira, ndetse yicanwa n'umudamu we, yicanwa na mama we n'abana be babiri, bose bakaba bashyinguye hano muri uru rwibutso rwa jenoside rwa Rebero. Urumva bamusanze mu rugo n'umuryango we babicira hamwe, niyo mpamvu we yashoboye kugaragarana nabo mu muryango we. Ngurinzira Boniface yari umuyoboke w'ishyaka rya MDR, akaba yarabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Azwi cyane ko ari we wayoboraga delegasiyo y'abanyarwanda yajyaga kuganira mu mishyikirano na FPR Inkotanyi, imishyikirano yaberaga Arusha. Akagenda nk'umuntu uhagarariye leta y'u Rwanda, ariko nanone ukeneye ko ikibazo cy'urugamba rwari hagati ya leta y'u Rwanda na FPR rwahagarara, hanyuma abantu bakagira amahoro, bakagira n'umutekano. Yava rero Arusha hari ibyo yumvikanyeho na FPR, yagera mu Rwanda ishyaka rya MRND rikamucagagura, CDR ikamucagagura, ngo nta nubwo ari Ngurinzira ahubwo ni ngurisha igihugu. Yagiye kugambana, agambanira abanyarwanda, agambanira rubanda nyamwinshi. Bamwishe rero bamufata nk'umugambanyi ko hari ibyo yagiye yemeranya na FPR kandi yenda bo batabishaka. Ariko icyo yifuzaga ko intambara yarangira, abanyarwanda bakabaho mu mahoro, kandi n'ikibazo cy'impunzi kigakemuka, uwitwa umunyarwanda wese wifuza kugaruka mu gihugu akaza. Rucogoza nawe yari umuyoboke w'ishyaka rya MDR mbere gato ya jenoside, akaba yari minisitiri w'itangazamakuru. Mu byo rero yazize harimo yuko yarwanyaga ibitangazamakuru byabibaga urwango, byahamagariraga abahutu kwibasira abatutsi. Buriya hagati y'itangira ry'urugamba rwo kubohora igihugu n'itariki ya 7 jenoside itangira, habayeho ibitangazamakuru byinshi cyane kandi byahamagariraga abahutu kwanga abatutsi.
ndetse harimo na RTLM Radio Televiziyo Libre de Mille Collines yari imaze gushingwa na Habyarimana n'abambaribi. Ibyo bitangazamakuru byose rero umuntu washoboraga kuba yagira icyo abinenga akavuga ati nimuhagarike izo disikuru zibiba urwango ni minisitiri w'itangazamakuru, ariko nawe kujya guhagarika ibyo bitangazamakuru ni ukuvuga ngo agiye guhangana n'ubutegetsi bwo hejuru, perezida wa repubulika, ishyaka riri ku butegetsi n'abandi bayobozi. Ubwo rero bamujijije ko yagerageje kwamagana disikuru, ibiganiro byahamagariraga abahutu kwica abatutsi byatambukaga kuri radio RTLM. Ubwo rero nicyo yazize rero kuko bamushinjaga ko yitambika mu biganiro RTLM yatambutsaga kandi aricyo yari yashingiwe. Uru rwibutso rwa jenoside rwa Rebero kimwe n'izindi nzibutso zifite inshingano zo gufasha abanyarwanda, abaturage b'abanyarwanda cyangwa se abanyamahanga, kubafasha kwibuka jenoside yakorewe abatutsi. Niyo nshingano ya mbere. Ikindi ni kwigisha amateka ya jenoside. By'umwihariko rero uru rwibutso rwa jenoside rwa Rebero kuko rufite umwihariko w'urwibutso rw'abanyapolitike, no mu kwigisha rufite umwihariko ujyanye no kwigisha amateka ajyanye na politiki, amashyaka ya politike, imyitwarire y'amashyaka ya politike mbere ya jenoside no mu gihe cya jenoside, imyitwarire y'abanyapolitiki ubwabo, abari abakuru b'amashyaka, bari muri ayo mashyaka, bari mu myanya itandukanye y'ubuyobozi, uko bitwaye muri jenoside. Abantu rero gurupe twibandaho cyane tuba tunifuza ko zasura uru rwibutso ni urubyiruko, rwaba ruri mu mashuri n'urutari mu mashuri. Urubyiruko nirwo Rwanda rw'ejo, twifuza yuko bajya bagera hano bakamenya amateka yaranze abanyapolitike bishwe muri jenoside, icyo bazize, ndetse bakamenya n'ayabagize uruhare muri jenoside kugira ngo birinde, bakumire kuba bazagwa mu mutego nk'uwabo ngabo baguyemo. Uru rwibutso rero rudufasha kwigisha urubyiruko rwacu, ari nabo banyapolitike b'uyu munsi n'ejo hazaza, kubigisha cyane cyane indangagaciro y'ubutwari n'indangagaciro yo gukunda igihugu. Aba banyapolitike bashyinguye hano bagize izo ndangagaciro, ubutwari no gukunda igihugu, kuko baharaniye ineza, barwanya ikibi, barwanya ubutegetsi bw'igitugu, barwanya akarengane, barwanya ivangura, barwanya umugambi wa jenoside kugeza ubwo aribo inatangiriyeho. Bemeye guhara ubuzima bwabo bavuga bati duharanire ineza y'abaturage, duharanire ko umuturage, umunyarwanda yakwishyira akizana. Bari bazi neza ko ibyo bariho bavuga bihabanye n'ibyo ubutegetsi buriho bwigisha, babona ko bashobora kubizira, ariko ntibaceceka, bariyemeza bati tuzamagana ikibi, tuzamagana urwango, tuzamagana akarengane, tuzamagana umugambi wa jenoside iriho itegurirwa abatutsi, niba na ngombwa ko tuhasiga ubuzima tuzabuhasige, ariko ntabwo tuzaryamira ukuri. Icyo twavuga yenda mpereye no kuri icyo duteganya ni uburyo bwo gushishikariza urubyiruko. Muri gahunda y'ibikorwa byo ku nzibutso cyane cyane zo ku rwego rw'igihugu, turi muri gahunda yo gushishikariza urubyiruko mu mashuri ya segonderi na kaminuza gusura inzibutso kugira ngo bagire ubwo bumenyi. By'umwihariko kuri uru rwibutso rwa Rebero turashishikariza urubyiruko kujya barusura kugira ngo bamenye abatubanjirije, abanyapolitike batubanjirije bitwaye bate, ese ni igiki twabigiraho, ese ni igiki twanenga bitwaye nabi, kugira ngo natwe tutazagwa muri uwo mutego. Ubutumwa rero naha urubyiruko, nababwira nti rubyiruko, bana b'u Rwanda, Rwanda rw'ejo, bayobozi b'uyu munsi n'ejo hazaza, imbaraga z'igihugu z'uyu munsi n'ejo hazaza, murasabwa rwose kugira indangagaciro y'ubutwari no gukunda igihugu. Impamvu mbasabye izo ndangagaciro, gukunda igihugu ntabwo ari ugukunda imisozi, ntabwo ari ugukunda amashyamba, ni ugukunda abenegihugu, ugaharanira ineza yabo, ukaba wakwemera no kubapfira igihe bibaye ngombwa. Uyu munsi igihugu cyacu gihanganye n'abahakana bakanapfobya jenoside. Turabasaba rero gusura inzibutso. Rubyiruko, bana b'u Rwanda, musure inzibutso, mumenye amateka ya jenoside yakorewe abatutsi hirya no hino muri iki gihugu, kuko buri hose hafite umwihariko wabo. Nimumara kumenya ayo mateka, bizabafasha guhangana n'abahakana bakanapfobya jenoside. Igihe umujenosideri azavuga ikinyoma, wowe uzaba ufite ukuri, ukumukubite mu gahanga, aceceke, umucecekeshe.
rero nta bundi buryo buzabafasha gutegura ejo hazaza hanyu, ni ukumenya aho mwavuye, aho mugeze n'aho mugana, bityo bikabaha imbaraga ndetse bikabaha n'ingamba mwashingiraho muhangana nabo barwanya bakanahakana jenoside yakorewe abatutsi. Rero ndabashishikariza gusura inzibutso, gusoma ibitabo, kwitabira ibiganiro bitangwa hirya no hino mu bihe byo kwibuka, ndetse gukurikirana ubuhamya bw'abarokotse jenoside butangirwa hirya no hino, kuko ariho dushobora gukura amateka y'ukuri kuri jenoside yakorewe abatutsi. Nimushobora ibyo ngibyo, muzaba mufite intwaro zihagije, intwaro z'amasasu s'iki, ni ibitekerezo, ni ingingo zifatika zizabafasha guhangana n'abahakana bakanapfobya jenoside, tukabarwanya kugira ngo batazavaho babona n'icyuho na gitoya banyuramo batugarura mu mateka mabi igihugu cyacu cyanyuzemo.